Okay, ngira gutya muranyuma sibyo? Nanjye bituma ndakomeza ngenda ntwaye imikoro mu ntoki. So nshimiye Imana kuba mu nzu y'Imana, twese hamwe tunezerewe Imana ko turi mu nzu yayo. Mapende yaratangiye kutubwira ngo bamwe tuza kwiyumvira indirimbo. Ese bwa ntaje mu ry'Imana ririmo? Niko buriya ntaririmo? Riba ririmo? Yego. Iki? No mu matangazo ririmo. Okay, yego ni byiza cyane kuko murabizi iyo bari kuririmba abantu barishima bagakoma amashyi kagenda neza. So iyo umuntu aje hano akavuga murabizi rimwe turababowa ubundi abantu bagasinzira. Birumvikana nyine nta kundi twabigenza abantu barasinzira. So abantu bahagarara bavuga bari kugerageza kugira ngo tudasinziriza abantu ariko nubundi warenga mugasinzira. Maze na Paulo ubwe muzi ko yarakomeye yarabwirije abantu barasinzira bagwa mu madirishya. So murumva rero nta kidasanzwe ariko mujye mugerageza turatugerageza ntidutinde tukore vuba ariko byo musinziriye nyine turabyumva. Haba harimo n'abaraye bataryamye siko bimeze. Haba harimo n'abaraye bataryamye, harimo n'abaraye barira bakaza hano bimeze ariko baraye barira bimeze nabi siko bimeze. Ibyo ndi kubihera ko biri bijyanye n'ibyo tugiye kwigishaho uyu munsi, ntitukongere kwihisha. So mu cyongereza abo twari kumwe twavugaga ngo no more hiding, ntitukongere kwihisha. Kuzana ku Mana n'umuryango wayo intambara zacu zihishe. Mbese ni gute dushobora kuzana intambara duhura nazo zihishe, ibibazo bishe mu mitima yacu tugashobora kubizana kuri Kristo? Ese bigenda gute? Mbere yuko nkomeza hari amastatistike make nshaka kubabwiraho. Abakora ubushakashatsi bw'ibijyanye n'amarangamutima cyangwa n'ubuzima busanzwe batubwira ko hafi mu bantu 10 ufasha abantu 10 ukabashyira ku murongo, byibura 7 muri bo ni abantu bakomeye bamenyereye mu buryo bwo guseka ariko mu mutima barashize. Ufasha abantu 10 na hano turi, byibura 7 muri bo baba bafite ibibazo tubihisha bimeze nabi bigoye ariko mu mitima barashize. Ingo ari intambara, ari ibibazo, abana batunaniye bigoye cyane ariko tudashobora kubivuga, tudashobora kugira n'uwo tubibwira. Ndetse batubwira ko hafi y'abantu n'ubundi 7 mu bantu 10 baba bari guhura n'ibibazo bikomeye, intambara zikomeye zo mu miryango, zo mu ngo zabo nyinshi cyane, ariko n'ubundi ugasanga ibyo byose birahishe, bikarangira tukaza mu rusengero cyangwa aho tugiye hose bikaba bimeze neza ariko mu by'ukuri umutima warashize, umutima umerewe nabi cyane. Ndetse batubwira ko hari n'abamenyere ko icyo twita camouflage murayizi. Umuntu akihindura ukundi akagira gute ariko rwose mu by'ukuri mu mutima imbere bimeze nabi. Ese abantu kenshi ibyo bintu babikorera iki? Abenshi abatinya gucirwa urubanza, abatinya guseka, abatinya judgment, abafite ubwoba. Ngaragare ko ndi umunyantege nke hanyuma banseke, ngaragare ko mu rugo rwanjye hari ibibazo hanyuma banseke, ngaragare ko abana bananiye kubarera abantu banseke. Njye kubwira pastor cyangwa umwe mu bayobozi bayoboye itorero ko ngende kugirana ibibazo n'umugore twashakanye ku cyumweru aze kunteranga mu rusengero. Njye kubibwira nibande abantu benshi hano mujya mu cyumba cy'amasengesho. Abantu benshi twese twabaye mu by'amasengesho inshuro nyinshi. Mwari muzi ko mu byumba by'amasengesho ariho harimo abantu benshi turi abanyamibabaro b'imitima ivunitse, b'imitima bihishe muri twebwe. Urabivuga mu cyumba cy'amasengesho cyangwa ikifuzo ngo mufatanye gusenga kuwa 2 cyangwa kuwa 3 bitewe n'umunsi musengeraho ukurikiye, ikaba ariyo iba topic of the day, ikaba ariyo iba inyigisho y'umunsi. So birangira rero abantu bigeze gute? Bigeze ku rwego kuvuga ngo ntabwo ngewe nzajya mvuga, uzajya ujya mu rusengero, ujye hariya mu cyumba cy'amasengesho baguhe uvuge usature haleluya nyinshi ubivuge gutyo, ariko ubizi neza ko imbere bimeze gute? Imbere bimeze nabi. Uyu munsi icyo ndi kuvuga no kuvuga ngo nta kongera kwihisha, no more hiding, nta kongera kwihisha. Mbese birashoboka ko dushobora kuzana imibabaro yacu kuri Kristo? Mbese birashoboka ko dushobora kuzana imibabaro yacu kubo dukorana umurimo w'Imana? Reka mbabwire nizagana ku musozi uyu munsi. Ndaza kubaza abantu bamwe muri mwe,
ese mu by'ukuri ugira umuntu nubwo yaba umwe, utari umugore cyangwa umugabo, w'umuntu umwe ushobora kugenda akagutiza urutugu rwo kuririraho? Ese wowe hari umuntu ugira ushobora guha urutugu rwawe akaruririraho, akabikora yumva yibohoye yisanzuye, atamutima umucira urubanza, atagiye kuba kantarange muri community? Ese ibyo biriho? Turaza kugana ku musozo twibaza ibyo bintu, twibaza ngo mbese umuryango w'Imana, mbese umuryango wa Kristo tuzagera ku rwego rukwiye hehe, hamwe ushobora kuba uri guca mu bibazo ukaba uzi ko abavandimwe babaye bene so muri kumwe mwikoreranye uwo mutwaro? Reka maze mbere ko aya magambo ari muri Zaburi ya 6 ni amagambo aza guhura na bamwe muri twe, cyane cyane ku mirongo ikurikiye. Uwiteka ntuncyahishe umujinya wawe, kandi ntumpanishe uburakari bwawe bwotsa. Uwiteka mbabarira kuko numiranye, Uwiteka nkiriza kuko amagufa yanjye ahinda imishyitsi. Umutima wanjye nawo uhagaze cyane, nawe Uwiteka uzageza he kubikundira? Uwiteka garuka utabara umutima wanjye, unkize ku bw'imbabazi zawe, kuko upfuye atakikwibuka, ninde uzagushimira ikuzimu? Dore amagambo atangiye gukomera, ndetse bamwe muri twahangaha literally uko byanditse kuriya, bamwe ushobora kuba twaraye muri ibyo ngibyo tukaba turi hano, abandi tubimazemo ibyumweru n'imyaka. Dore ko ndavuga kuniha kurandambiye, uko ijoro rije ntotesha uburiri bwanjye amarira, uburiri bwanjye nyabuminjiraho, mu maso hanjye hananurwa n'umubabaro, hashajishijwe n'abantera bose. Ndagira nkubwire ngo ibi bintu Dawidi yarimo avuga ari gucamo, it is exactly the same thing happens here. Ibi bintu nibyo kuriya bivuga bibaho, tutagiye ngo mu bundi busobanuro. Bamwe barara barira, uburiri bugatota, literally n'ishuka yarayemo akabyuka yitotesheje amarira. Ibyo turabibona mu nzu y'Imana muri community. Turibaza ngo mbese ninde muri twe, ninde muri wowe Kristo arimo ahamagarira kuba urutugu mugenzi we yariraho? Ninde muri twe Kristo arimo ahamagarira kumva yafasha mugenzi we, ati ngwino be urutugu uriraho, mwene data, mushiki wanjye, muvandimwe, ngwino. Ariko uko nabivuze, ikibazo ni iki ngiki, urabijyana hehe? Biraza umunsi ukurikiye, urabijyana hehe? Community yose yagira gute? Irabyumva. Turi mu bihe bigoye, kugeza bwo abantu bo mu nzu y'Imana asigaye anatinya kuzana ibibazo bye mu nzu y'Imana kubitwa bagenzi be mu nzu y'Imana, akayabitamo kubijyana hehe? Kubo hanze, kurusha uko yabizana mu bitwa bene se, kurusha uko yabizana bitwa abavandimwe bo mu nzu y'Imana. Zaburi ya 62 umurongo wa 8 no muri Yakobo, Zaburi iduha ubutumire itubwira ngo suka umutima wawe imbere y'Imana. Muri Yakobo atwereka neza ko umuryango w'abizera usubiza mu gusengerana, musengerane, mukorere hamwe. Aha ngaha haraza kuba cyane kimwe mu bintu by'ingenzi turi kureba aho twibaza ngo mbese nihe tuzagera mu muryango w'Imana tukaba kuri uru rwego. Mwabantu mwe mujye mumwiringira igihe cyose, musuke imbere ye ibyuzuye imitima yanyu. Imana n'ubuhungiro bwacu. Reka nsabe bazimye amatara ya hano ndabikunda, hano imbere. Muri mwe hari ubabaye nasenge, hari uwishimye naririmbe indirimbo zo guhimbaza. Nicyo Yakobo atubwira, ubabaye nasenge, ufite ikibazo nahamagara abayobozi b'itorero nasenge, nagira indirimbo zo guhimbaza Imana. Muri mwe hari urwaye nahamagara abakuru b'itorero bamusengere. Ese muri mwe hari ufite ibibazo nahamagara abakuru b'itorero bamusengere. Ariko ikibazo ni iki, nimuhamagara Steven ngasengere kuri iki cyumweru, mubwire ibyanjye ko bimeze, mubwire amakuru yanjye ko bimeze, probability ishoboka nuko muri serire yabo y'amateraniro, nuko mu materaniro yabo yo ku cyumweru, iriya nkuru namubwiye uko byagenda kose nzayisangamo. Birangira abakirisito n'abitwa abayobozi babo ntibakibizera, kubera ko azi neza ko akaba yanahitamo kujya kubibwira uwo hanze, avuga ati byibura ndibwira uwo hanze, wenda azagira ntaho azabijyana.
bisigara mu nzu y'Imana ari ibibazo bikomeye, abitwa umuryango w'Imana ari ibibazo bikomeye, ukicara na mwene so mu senyonda bizo mu kanya ari gushira yarashize utazi uko bimeze, kubera ikintu twubatse, kubera ko twamaze gutakaza mu by'ukuri iki jambo ry'Imana ritubwira. Yakobo 5:16, mwaturirana ibyaha kandi musengerane kugira ngo mukire. Iki cyo gitangiye gucika kubera ko bisigaye ari ikibazo gikomeye. Kwaturirana ibyo se biracyabaho kubera kuzimura kuri mu nzu y'Imana? Ibyo biracyabaho se kubera kutabika ibanga mu nzu y'Imana? Ntibigishoboka. Noneho n'uburyo amatorero yacu yagiye afata ibintu by'ijambo ry'Imana akabihindura, biba ikibazo. Ni ibibazo bikomeye dufite mu bitwa mu nzu y'Imana, dufite mu nzu y'abakristo. Ejo narimo nganira n'abavandimwe twari kumwe, ngiye kubabwira ngo dufite ubwoba k'umwanzi w'itorero wa mbere ari itorero ubwaryo. Dufite ubwoba ko twe turi mu nzu y'Imana ariko tubuze ubutumwa gukomera, ariko dutumwa n'abari hanze mu nzu y'Imana bavuga ngo mbese no ko tubona ntaho batandukaniye natwe turagiye gukora iki? Mbese ko tubona abo bari mu bwabo nta diferanse turi kubona, turagiye gukora iki? Ni ikibazo gikomeye ko twebwe ubwacu ari twe bafarisayo, igifarisayo donko kigezweho, abo Yesu yavugaga ngo ntimwinjira mu nzu y'Imana, ntimukora ibyo mugomba gukora, n'abashaka kwinjira tugira gute? Tubabuza kwinjira. Dore ngibyo ibibazo dufite mu kipe itorero rya none. Wakibwira ngo hano kuko turi bakeya ngo ntabwo ariho biri. Ibyo niyo baba 5, niyo baba 3, dufite ikibazo cyo kwibaza ngo mbese niyo tuzagera ku rwego rukwiye, aho umuntu w'Imana agera ku rwego rukwiye akavuga ati mfite abavandimwe, mfite ababyeyi, mfite abamama, mfite abasore, mfite abakobwa, nshobora kugenda ngatuza, nkumva umutima wanjye waruhutse, nkaririra ku gituza cye, nkaririra ku rutugu rwe, nkumva ndaruhutse mu mutima. Ibyo biragoye kubibona, ariko ugiye ukiga umwimerere w'itorero mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, niho usanga itorero ryagombe kuba cyo. Gukira bitangira iyo turetse kwihisha, tuzana imbere ya Kristo uko turi kose, kandi tukemerera bizerwa kudufasha kwikorera imitwaro yacu mu isengesho. Ndabizi urambaza ngo abo bizerwa ndabakura hese? Ko nimbibabwira bahita bajya kumpa rubanda. Kandi cyo kibazo kirimo ahangaha. Nimubwira ngo bimeze nabi mu rugo arajya kumpa rubanda, nimubwira ngo umwana wanjye meze gutya arajya kumpa rubanda, nimubwira ngo umwana wanjye yatwaye inda yatwise birawe community yose. Ni ibibazo turi hantu twibaze ngo mbese nihe tuzagira ahantu hakwiye ho kubaka umuryango ukwiye, umuryango ushobora kuba hamwe, umuryango wo mu nzu y'Imana. Mwari muzi ko amatorero amaze gutera imbere, abantu bisanga umuryango mu itorero ariho hazima banezererwa kurusha no miryango bavukiyemo. Uzi ko mu nzu y'Imana hamwe wagombye kuhanezererwa, muri bene so ugatuza, ukumva waruhutse mu mutima, ndetse kurusha uko wiyumva uri kumwe n'umugabo wawe, kurusha uko wiyumva uri kumwe n'umugore wawe n'abana bawe n'ababyeyi bawe. Ariko inzu y'Imana yahindutse ikibuga cya kompetisiyo, yahindutse iciro ry'imigani, yahindutse aho tuzana amazimwe, yahindutse ibintu byinshi bidasanzwe mu nzu y'Imana. Ni ubuhe bubabare uhisha? Benshi muri twe turababara bikomeye kandi bucece. Benshi muri twe turaraturira. Navuze ngo ntabwo hano uyu mwanya habuze umuntu waraye arira, umuntu waraye aniha, umuntu waraye yabaye n'agahinda kenshi n'umutima ubabaye cyane, yarangiza akaza agashyiramo igikwembe, agashyiramo ikoti, agashyiramo karuvati, akagira gute? Akaza mu nzu y'Imana. Ibyo byose biriho, ibyo byose kandi biteye ikibazo mu nzu y'Imana. Ububabare buri inyuma y'umwenyura. Mu Rwanda aho twamaze kubaka uwo muco, abantu baraseka, turamwenyura, ibitwenge bikaba byinshi cyane, ariko imbere twarashize. Ni ubuhe bubabare wikoreye nta muntu ubuzi? Mbere yuko dukomeza twiginde kuvuga, ukomeza ibibazo bizajya bigenda bigaruka wibaza, ni iyihe ntambara uhishe inyuma y'ibitwenge? Uhishe inyuma y'akazi ukora, uhishe inyuma y'umurimo wawe, uhishe inyuma ya minisiteri urimo, uhishe inyuma yo kuba muri korali, cyangwa imyambaro yo ku cyumweru, ukaza wambaye neza warimbye, ariko mu by'ukuri hari ibintu bihishe bucece utwikiriye. Iyo umuntu akubajije ati amakuru,
ese usubizanye ukuri cyangwa tuvuga ati ni meza. Benshi twamaze kubihindura ibisanzwe. Amakuru Steve ni meza, ariko se mu by'ukuri ni meza? Benshi byahindutse gutyo, nuko bimeze kubera ubwoba. Ntacyo ndi bumubwire, ntacyo ndi buvuge kubera ko byibura nafuma guhabwa rubanda, nafuma mbirwana ngenyine. Byagenda bite abantu bari iruhande rwawe bamenye ukuri kubwoba buri muri wowe, agahinda uhishe, gucika intege kukurimo, ibibazo byo mu muryango wawe, ibishuko uhura nabyo, agahinda uhura nabyo, cyangwa amasengesho usenga ntasubizwe. Abantu benshi binjira mu rusengero bafite bikoreye ibikomere byinshi bikomeye kandi bitagaragara. Again, n'uyu mwanya benshi turabyikoreye bitagaragara, bihishe, dusekana. Ububabare buri inyuma y'ibitwenge. Bamwe bararushe mu mutima ariko ntibazi uko babivuga. Bamwe barwana n'ibibazo mu ngo zabo ariko ntibashaka kubivuga. Mbivuge ibibazo. Iyo ndi kuvugana n'abantu nkababwira ngo njyewe n'umudamu wanjye twagiye muri counseling, twagiye mu bujyanama kugira ngo badufashe turusheho kubaka urugo neza. Mbese burya ngo mu muryango nawe wagira ibibazo, mwese namwe mugira ibibazo mu muryango. Kuko turi muri community igoye, ntidushaka kwemera ko dufite ibibazo. Turi muri community igoye, sinje kuvuga njyewe umwana wanjye byanyobeye, ndi kureba ko najya kureba umuntu akadufasha akatugira inama. Umwana wanjye ndamubwira ntiyumve, ndi kureba ko ari umubyeyi wabasobanukiwe kundusha, ngende mubaze ngo bigenda gute. Mbivuge nanjye bansuzugure ngo sinze kurera. Naho ngaho turi. Ngende mbwire umupasiteri cyangwa umuntu runaka, ese ngo ngende umugore twari kumvikana ku bintu tubigenze gute. Mbivuge bavuge ngo ntabwo nkishijwe, mbivuge ngo ndi umupasiteri wananiwe. Nuko tumeze, ibintu turabihishe ariko imbere mu mutima abantu barananiwe, imbere mu mutima abantu baragowe. Bamwe bikoreye ibikomere byo mu bwana badashaka no kwemera ko bahuye nabyo. Ejo narimo ndi kuganira n'abantu, turimo duhana amakuru, dusubira mu makuru yacu y'ubwana, ibikomere ducamo. Hanyuma mbwira umuntu ngo njyewe mama wanjye yapfuye mfite imyaka 13, ndangiza n'uyu munsi nta foto ye ngira. Akabaza ngo isi gukora, ngasubira inyuma nkavuga ngo narashatse, mama ntabwo abonye umudamu wanjye, ndabyaye ntabwo abonye abana banjye. Ibyo bintu byose benshi barabyikoreye, nta nubwo bashaka, ntabwo dushaka kubivuga, ariko abantu benshi barahanga twikoreye ibikomere byinshi. Ibikomere byo mu bwana, ibikomere by'umugabo wa mbere washatse akakugirira nabi, ibikomere by'umugore wahuye nabyo, ibikomere by'umugabo muri kumwe uyu mwanya, ibikomere by'umugore muri kumwe. Abantu bikoreye ibintu byinshi cyane, ariko we have become master makers. Twahindutse abantu babishoboye kubihisha neza, turabikuvura tukabyambika neza, ubundi tukagenda tubishyiraho makeup, tubishyiraho amatiro, turabyogosha tugashyiraho bigasa neza, turabisiga, turabimakiya bikaba neza cyane, ubundi tugakandagira umuhanda tukagenda. Nimuvuge ngo sindi kuvuga ibintu by'abantu hano. Obviously nta muntu wantuwe, ni uko nateguye nanditse bimaze igihe, ariko impamvu ni uko nanjye ari byo ndi kuvuga. And I know nubwo buzima n'izo ntambara n'ibyo turi gucamo, uribaza ngo mbese bizagenda bite. Bamwe bumva baranzwe n'imiryango yabo, si barimo besharuse mwangwa n'imiryango yanyu. Benshi cyane. Bamwe barakariye Imana rwihishwa, ntibashaka no kubivuga. Ubu ngo ntabarimo barakariye Imana, ntabwo uvuze ngo uzamura akaboko, ariko hano barimo. Bamwe barwana n'ububata, irungu, icyaha, guhangayika, gucika intege cyangwa isoni nyinshi cyane. None se ikibazo hamwe navugaga, niba hano dufitemo umwana w'umusore uri kurwana na pornography, niba dufitemo umugabo uri kurwana na pornography, ninjya kubibwira kanaka arara ntanza mpaye rubanda, uwo mwana bati ubwo nta kundi, kandi arumva afite Mana ntabara, Mana mbabarira, arumva yagombye kubona imbaraga zo kubireka. Ase ninjya kubibwira uriya mubyeyi mushuti wawe, uriya mubyeyi
arahita mpa rubanda. Ninjya kubwira uriya mupasiteri arababonye topic yo kubwiriza, bigasigara abantu bagumye gutyo, bakaba muri ibyo bakarwana nabyo kugeza ubwo abantu b'ibibazo. Nibwo mujya mwumva abantu bamwe barangiza biyahuye, abandi barangiza bagiye mu businzi buteye ubwoba. Nibwo ujya kubona ukubona umuntu yari mu rusengero, yari mu nzu y'Imana, mwajya guhura ugasanga ari ku muhanda ku rusengero aragenda yinyaraho yasinze, aragenda byabaye nabi cyane. Aturiya ni wa muntu wahoze mu nzu y'Imana. Ese byagenze gute? Usubiye inyuma, uriya muntu hari ikintu yabuze kominote, yabuze bamwitaho. Ibyo nibyo tubona mu nzu z'Imana. Twakuriye mu mico igoye cyane, baragenda bafata umwana w'umukobwa n'umuhungu basambanye, babashyira bakabazana hano mu rusengero, bagatangira bakabatera amabuye, bakababwira ububi bwabo, itorero ryose ngo ribahaye Satani, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ijambo ry'Imana tukaritwara nabi cyane. Aha mwitonde, nta na hamwe murabizi, nta na hamwe twigisha ngo icyo ari cyo cyose ni cyane, kiri ubusa, byose ni bibi cyane. Ariko nta na hamwe tubwirwa ko bariya baguye mu cyaha, bariya bamerewe nabi, ndagira mbabwire ko aribo bakeneye urukundo rwacu kurushaho, nibo bakeneye kwitabwaho kurushaho. Ndibuka nabibwiye n'abatwe kuba mu gitondo tugitangiye turi mu Bugesera, twari kudiringa n'ikibazo mu rusengero cy'umwe mu bakristo. Ikibazo cyari kimeze nk'ikigoye, bishaka kuzana ibintu by'impaka. Ndabyibuka icyo gihe Pastor Mapende yaduhamagaye n'abandi bayobozi twari kumwe, aratubwira ngo iyo ugiye ukareba mu basirikari bose, ngo n'inyeshyamba zose n'abariya bose batagira umurongo, batari abasirikari b'igihugu, aratubwira ngo n'inyeshyamba zose uko zimeze kose, ngiyo umusirikari wazo arashwe, iyo inkomere yazo ibayeho, zirayiterura zikagira gute, zikayijyana. Ngo mfite ubwoba ko mu rusengero ndaricyo gisirikari nabonye ngo kijya gita inkomere zacyo zikajijugunya zigapfa zonyine. Ni twebwe abantu turiho dufata inkomere zacu, dufata abanyabyaha bacu bamwe bacitse intege, tukababwira ngo mugende mupfe mwenyine. Icyo kintu yatubwiye uriya mugabo n'ubu ntabwo kizava mu mutwe. Ni twebwe gisirikare turutwa n'inyeshyamba zo hanze, zimwe zibona inkomere zayo zikagira gute, tukazita tukagenda. Niyo mpamvu abantu benshi mu nzu y'Imana usanga bimeze gute, usanga barayobewe, n'amarira n'agahinda, biragoye. Ni ibintu bikomeye cyane. Dushobora kwicara iruhande rw'abandi buri cyumweru, ariko ntitumenye na gato icyo uwo turi kumwe ahanganye nacyo. Ubu muricaranye hano, muregeranye, but you have no idea what your brother or sister is going through. You even have no idea they are at the verge of bursting to death. Ntabwo uzi ko mwicaranye uyu mwanya harimo abaremerewe umutima, harimo ab'imitima imaze kubyimba, bageze no ku rwego kuba yaturika bagapfa. Kubera ko nuko uwo muco twubatse mu nsengero, bimusigara wibaza ngo ese insengero zabaye club za fanatisme. Uzikara ujya kureba ugasanga rimwe mu nsengero birukanye bibereye muri kabane gusangira icupa mu hagasomaho, barangize bakitahira batagiye mu gusebanya. Ni hehe tuzagira ahantu hakwiye mu nzu y'Imana, twubake uwo muryango, twubake iyo community hamwe. Numva niba ugenda ubwire umuvandimwe mugenzi wawe, mwene da, ngewe umugabo biragoye, wamfasha iki? Umuhe urutugu aruhukireho, aririreho. Icyo nicyo kintu dukeneye mu nzu y'Imana, nicyo kintu dukeneye mu rusengero rw'Imana. Turaririmbana, tugasengera hamwe, tukumvira inyigisho hamwe, ariko benshi muri twe baba barabonyine. Abenshi muri twe barwana nabyo bonyine, baba barabonyine. Itorero rishobora nyamara kuba ahantu buri wese agaragara nk'uwatsinze, nyamara bake gusa bumva batekanye bihagije ku buryo bavugisha ukuri. Kubera ko bari basa, mvugisha ukuri, njye kubwira bariya abapasiteri, njye kubwira bariya abayobozi, njye kubwira bariya abanyacyumba. None se ubundi mu by'ukuri tubikorera iki? Birangira ni fanatisme. Niba wirwana n'umuntu mu cyumba cy'amasengesho, mukamarana amasaha 8 muri kumwe, mwicaye ku kirago muri kuririra Imana, udashobora kumwizera umubwire ko we n'umugabo bimeze nabi, udashobora kumwizera umubwire ko abana bakugoye, udashobora kumwizera umubwire ko ufite ideni rikugoye bashobora no kugufunga, what's the point? Uri ukora iki muri icyo cyumba?
urimo urakora mwiki? Niba wirwana n'umuntu mukamara iminsi 2-3 muri gusenga yo kwiyiriza, ariko ukaba ubizi ko mu mutima ntushobora kumubwira ngo bimeze gutya, ntushobora no kumubwira ngo naraye ntariye, turi gukora iki? Ni iki turi gukora muri icyo cyumba? Dutangira twibaza ngo ibiri mu nzu y'Imana, ibiri mu itorero, ibiri mu bakristo biteye ubwoba, ariko twibaze ngo mbese dushobora kugera kuri rwa rwego rwo kuvuga ngo nta kongera kwihisha, nta kongera kubabara njyenyine? Ubuzima bwa gikristo ntibwagenewe kubaho mu bwigunge. Imana ntiduhamagarira kwinjira nk'aho ububabare butabaho, idusaba kuzana ububabare bwacu imbere yayo no mu muryango w'abizera bizerwa. Nubundi wongera umbaza cya kibazo, ati abo bizera bizerwa ndabakura he? Ko mbona ngiye iwacu kuzinyo nta numwe nakizera, ko mbona iwacu kuzinyo nta numwe nabwira ikintu cyanjye. Again, ibi nibyo Bibiliya itubwira. Tugiye gutangira kwinjira tureba tubikore gute, tubishyire mu bikorwa gute. Emera ububabare, emera agahinda, emera ko ibyo bintu ari ukuri ko biriho. Ntushobora kwegurira Imana ibyo nawe utemera ko ibibazo biriho. Turagomba gutera intambwe twemere ko ibibazo biriho. Ndagomba gutera intambwe nemere ko mfite ibibazo mu rugo, ndagomba gutera intambwe nemere ko abana bangoye, ndagomba gutera intambwe nemere ko hari ikintu ndi kurwana nacyo, ndagomba gutera intambwe nemere ko kureba filimi z'urukozasoni bigoye, ndagomba gutera intambwe nemere mbwire abantu ko mbwire Kristo ko biriho, ndebe ko nabona n'umuvandimwe cyangwa mwene data uri bumfashe. Kubabara ni ukuri k'ubuzima. Kwizera ntikutubuza guhura n'ububabare. Abakristo barapfusha nk'abandi bose, abakristo bahura no gucika intege nk'abandi bose, abakristo barwana n'ubwoba nk'uko bamwe bimeze aha ngaha, abakristo baragambanirwa ndetse bakanagambanira bagenzi babo, abakristo bashobora kunanirwa mu mutima nk'uko bimeze, abakristo bashobora kumva bashobewe nk'uko bamwe dushobewe uyu mwanya, abakristo bashobora gucika intege nk'uko bamwe ducitse intege uyu mwanya, abakristo bararemererwa mu mitima nk'uko imitima ya benshi n'ubundi iremerewe uyu munsi wa none. Gukurikira Yesu ntibivuze ko tutazigera tubabara, ahubwo bivuze ko tutazigera tubabara nta byiringiro. Bivuze ko tutazigera tubabara turi twenyine ntibyakagombye, ariko benshi murababara muri mwenyine. Ariko gukurikira Kristo ntabwo bivuze ko utazababara, ariko ntabwo bivuze ko uzababara udafite ibyiringiro, umeze nk'umuntu udafite aho areba imbere ari kugana. Emera ko umubabaro ari igice cy'ubuzima nyakuri. Rimwe na rimwe abizera batekereza ko bagomba guhisha intambara zabo kuko batinya gucirwa urubanza cyangwa gusekwa. Ibi ngira ngo nabivuzeho, mbivuge banseke, banjira urubanza, sindi umurokore, sindi umunyamwuka, njye mu cyumba babwira intambara ndi gucamo, bavuge ngo sinsenga, bavuge ngo ntabwo dushaka kubivuga kuko dutinya gusekwa no gucirwa urubanza no guseba. Dushobora gutekereza tuti, ninemera ko ndimo guhangana n'ibibazo, abantu bazatekereza ko kwizera kwanjye kudakomeye. Ninemera ko urugo rwanjye ruri mu bibazo, abantu bazansuzugura. Nemere ko nshobora guhura n'ibibazo ndi pasiteri, nemere ko nshobora guhura n'ibibazo ndi apostle mu muryango. Ibyo se birashoboka? Bigenda gute? Turabimasikinga, tukabisiga, tukaza mu rusengero, pasiteri akaza hano, ubutumwa gasatura kabivuga kisara ngasimbuka, ariko umugore yicaye hariya mu mutima byashize, ameze nk'ahandi yanasimbuka akavuga ati rekera ureka kubeshya, ariko akakomeza kabifungirana, ntagire gute, ntagire icyo avuga. Nubwo buzima buriho. Ninemera ko mfite agahinda gakomeye, abantu bazambwira gusenga cyane kurushaho. Ninemera ko mfite intambara, bazambwira ngo ujya kwiyiriza iminsi 3. Ninemera ko ndakaye, mfite ubwoba cyangwa nashobewe, abantu bazashidikanya ku bukristo bwanjye. Ariko Bibiliya ntitwereka abantu batunganye mu marangamutima, ntabwo byo biri tubwira. Dawidi yararize murabizi, Eliya yacitse intege murabizi, Yeremiya yagaragaje agahinda gakomeye mu mutima. Abiga ijambo ry'Imana, Yeremiya bamwita umuhanuzi w'amarira, the weeping prophet.
we igihe kimwe yisarangiye n'Imana aravuga ngo Uwiteka we waranshutse nanjye nemera kunshuka. Bari bafite agahinda kenshi mu mutima, bose barasakuje. Yobu muzi uko byagenze, Pawulo muzi uko byagenze, yavuze ko yafite igitutu gikomeye ku buryo yatekereje ko ashobora no gupfa. Na Yesu ubwe yararize, na Yesu ubwe yaratatse ngo dawe kuki undetse. Agahinda ko mu mutima benshi barakagendana. Ububabare rero, agahinda uri gucamo, ibyo byose ufite uyu mwanya, si ikimenyetso cy'uko Imana yagutereranye. Amarira si ikimenyetso cy'uko ubuze kwizera. Murabizi mu by'amasengesho, umuntu cyose cyaba kibaye tugatangira tukamusukaho amasengesho, tukamusukaho imirongo ya Bibiliya, tukagira gute, tukamubwira ibi byiza, tukagira gute. Ariko hari igihe ikintu umuntu aba akeneye ari kimwe, ari uko wicara ukamutega amatwi gusa ukamuhura utugakariraho, ubundi ibindi ukarekeraho ngaho. Iyo mirongo waborotse ukayireka. Urumva twakuriye nyine mu byo twita Christianism, donc guhindura ibintu byose bikristo, ngo dore umurongo wo mu gahinda, ngo dore umurongo wo mu bwoba, byo ndabyumva nta kibazo. Ariko hari igihe umuntu icyo akeneye atari ukumusukaho iyo mirongo. Hari igihe umuntu icyo akeneye uyu mwanya byibura agahinda atabasha gusuka ku mugabo yashatse kuko nawe wenda akenda kumuhitana. Agahinda umwana w'umukobwa atabasha gushuka kuri se kuko aramubwira se akamutombokera. Aza akagusukiyeho mape, aza gusange, aza ati mubyeyi. Ariko avuga ati nimbimubwira arabibwiza ku cyumweru, papa byumve, noneho bigira gute, birushaho kuba bibi. Nibyo turi gucamo mu nzu, nibyo dufite mu nzu y'Imana. Ese ibyo bintu twashobora kwibaza ngo duhindure tubikoreho iki? Rimwe na rimwe kwizera, ibibazo uhura n'intambara uhura nabyo ntabwo ari ikimenyetso cy'ubwigomeke. Nta n'ubwo ibibazo byinshi mufite bamwe bajya bababwira ntabwo ari uko wakoze ibyaha. By the way, ntabwo ibibazo byinshi biza kubera ko wakoze ibyaha, kuko hari n'abanyabyaha benshi tuzi baba bimerewe neza, simbizi. Ntukagire ngo agahinda kenshi intambara duhura nabyo ntabwo buri gihe ari uko wigometse ku Mana. Rimwe na rimwe kwizera kumvikana nk'ishimwe, ikindi gihe kwizera kukumvikana nk'umuntu wakomeretse urimo utakira Imana avuga ngo Mwami mfasha. Reka mbe nakubaza rero, ni iyihe ntambara wanze kwemera uyu mwanya ufite? Waba waritiranyije gukura mu mwuka no guhisha amarangamutima? Ngo ngende umukristo ukuze mu mwuka, ngo iki kibazo ngo ndagwana nacyo njyenyine, ngo nimara kugikemura ngo nta kibazo. Hari abakristo bamwe ahura n'ikibazo gikomeye, abapastori bakabimenya ko katari kuza ku rusengero. Yaba yahuye n'ikibazo cy'amafaranga, ikibazo cy'intambara runaka, akagenda akihisha ntitumenye naho yagiye. Amezi 2 yashira bajya kubona bakabona aragarutse, akazana n'ishimwe. Kibaza uyu muntu byari bimeze bite? Ariko mujye mwitonda, twe kwitiranya ibibazo by'intambara n'amarangamutima, tubyitiranya ngo gukura mu mwuka. Ntabwo ariko bimeze. Waba ukoresha amagambo ya gikristo kugira ngo wirinde guhangana n'ibiri imbere muri wowe, ugatangira ariko ubundi ubu ngubu ngo ndabizi ngo Uwiteka ari kungerageza, ngo ngiye gusenga iminsi 7, ngo nimara nzagenda nzenguruka inshuro 7, ngo igiye gutagihanuke. Ukagenda uri gushwara n'umugore cyo ibibazo runaka, ukagenda pasi avuga ngo mwana wanjye kakubwiye buriya ngo tugiye gusenya inkingo za tugiye gusenya inkike za Yeriko, ugiye kubigenza gutya, ugenda uzenguruke 7, akazenguruka yagera mu rugo n'ubundi agasanga ibibazo ni bya bindi. Bamwe se ntitwabikoze cyane, bamwe nje mu bikora n'ubu ngubu. So turatangira tukibaza ngo mbese ibintu nk'ibi tuzabikoraho iki? Ariko reka nkubwire, ntushobora kwegurira Imana icyo wanze kwemera. Ntushobora kwegurira Imana ikibazo nubwo utemera ko ari ikibazo. Mbere yo kuzana ububabare bwacu kuri Kristo, tugomba kubanza kureka guhakana ko buhari. Imana ntishobora gutangazwa n'ukuri kwawe, isanzwe izi biri mu mutima wawe. Kwatura si ukumenyesha Imana, kwatura ni ugufungukira Imana ukayibwira ngo Uwiteka we, nkeneye ubuntu bwawe. Iyo uri kwaturira Imana ntabwo uri kuyiha amakuru mashya. He already knows. Ayo makuru ibyo byose irabizi. Ahubwo ugeze kuri rwa rwego rwo kuyibwira ngo Uwiteka we, nkeneye ubuntu bwawe, nkeneye gutabarwa nawe.
ntabwo uri kuyiha amakuru mashya, irabizi. Bizane kuri Kristo, kuko nibavuga ngo nimuze aho ndi nanjye nzabaruhura, muri Matayo 11. Zana agahinda kawe kuri Kristo. Yakobo avuga ko umuntu ubabaye agomba gusenga. Isengesho si ukwiyoberanya nk'aho byose bimeze neza. Isengesho ni ukuzana imbere y'Imana ibintu byose bitameze neza. Isengesho riravuga riti, Yesu we, Yesu Kristo, aha niho ndi, ntacyo mbihakanaho. Iki nicyo kimbabaza ukakimubwira, niko bimeze. Iki nicyo ntinya ukakimubwira. Iki nicyo gishuko nkomeza kurwanya, niko kimeze. Iki nicyo gucika intege mbura numva uyu munsi wa none, ukabimubwira. Uyu ni umuntu ungoye kubabarira, ukamumubwira. Iri ni isengesho risa naho ridasubizwa. Yesu we, ndasenga ariko sindasubizwa, niko bimeze. Benshi tugendana ibikomere bihishwe biri munsi y'ikote. Benshi tugaragara neza inyuma, ariko imbere twarashize kandi turihisha. So akenshi ntegura ngomba kwigisha uko nabiteguye. Uyu munsi wenda bishobora kuba bidasanzwe, ariko imfashanyigisho mfite iri kuri ngewe ubwanjye. Ndagira ngo mwese mukomeze munkurikiye ngiye ukuramo ikote nambaye. Ndagira ngo mwese munkurikiye ngiye ukuramo ikote nambaye. Hari ibikomere byinshi bihishe biri munsi y'ikote. So mfite ubwoba bwinshi cyane k'abantu benshi turi mu nzu y'Imana neza ari uko tumeze. Turagenda amakote turayambara, amakaruvati dushiraho, byose bimeze neza cyane. Ngira ngo uretse abantu bangahe bace cyane bari hano, bari bazi ko nateguye gutya, nakoze gutya. Nta muntu ninde muri mwari bwigira umenye ko nambaye karuvati gutya, nambaye meze gutya. Ninde wari kubitekereza? Abenshi bari mu nzu y'Imana, abenshi bicaye aha ngaha, nuko bagenda bameze. Amakote turayambara, amakaruvati turayambara, amatiro muri isiga, byose turabikora, ariko tugenda dufite ibikomere byinshi bihishe munsi y'ikote. Tugira dufite ibikomere byinshi cyane bihishe imbere muri twe. Noneho igiteye ubwoba, muba mwicaranye aho ngaho, ntuzi ko mugenzi wawe yashize. Hari n'ababana mu nzu atazi ko mugenzi we yashize. Hari n'abakorana mu kazi atazi ko mugenzi we yashize. Ndimo ndibaza ngo mbese tugiye gukora iki mu nzu y'Imana mu gihe dufite abantu bashize bimeze gutya? Ese muratekereza ko nituguma gutya bizagenda bite? Mubwire ko ari ukomeze, mwihishurire, mwereke ubwanjye ukomeze, arangiza ajye kumpa rubanda isi yose imenye. Njye kumubwira ko ari ibibazo nk'aho bindi kurwana nabyo birangiye mbaye isomo muri kominote yose. So birangira benshi bagize gute? Bahisemo kubigumana, bahisemo kuguma bambaye amakote yabo, bahisemo kuguma bifungiranye kuriya, kugira ngo bitagenda gute? Kugira ngo batamenyekana muri iyi si, kugira ngo batamenyekana hanze muri bene wabo. Reka nsubizemo ikote wenda mudakomeza kurangazwa n'iyi shati, ariko ndagira nkubwire ngo benshi dufite, benshi turi kumwe hano, nta numwe wari bumenye ko ari kuriya nimereye. Karuvati imeze neza, birafunze bimeze neza, ariko abantu imitima yuzuye agahinda. Abantu barashize, byararangiye. Turicaye, icyo dukoze ni iki? Ni ugusebanya, ni ukugira gute? N'ibyo ngibyo. Ndagira ngo nituza kwinjira mu kanya, turi kwinjira muri pratique y'ibi bintu, nge nawe dukora iki? Nge nawe dusubize dute? Muze kwihangana niba ngombwa uyu munsi, mureke turenze nk'iminota nk'icumi, twese turi imbere y'Imana, dutakira Imana, turira Imana. Tuze kuva hano ushobora kuvuga ngo byibura nibikunda nanjye mu cyumweru, mu mezi, mu gihe cy'imbere runaka, nzabe mfite byibura umuntu umwe ushobora kuza akumva arabohokeye imbere yanjye, akansukaho amarira, nkamuha urutugu akaririraho, atari kuza nkatangira kumubwira ibibwiriza, akaruhukira mu mutima. Ariko no kuba mfite umuntu nk'uwo nguwo.
uyu ni umuntu ushaka kuvuga ati uyu muntu agoye kubabarira, uyu muntu ndamuzi, ukabibwira Kristo, ukamubwira ati iri ni isengesho risa ngaho ndashobora gusubiza, ukabimubwira. Iki nicyo kimbabaza, ukabimubwira. Reka ndebe ko ntasubiyeho inyuma gakeya. Benshi muri twe tuzana Kristo kuramya kwacu, tuzanira Kristo kuramya kwacu, ariko tugahisha ibikomere byacu. Ngira ngo mwabibonye. Tumuzanira isura tugaragaza mu bantu, ariko tugahisha intambara zo mu ibanga. Tumubwira ibyo dutekereza ko umukristo yakagombye kuvuga, aho kumubwira ibiri koko iby'ukuri mu mitima yacu. Muri Matayo 10:28 Yesu atumirira abarushye n'abaremerewe, bakababwira ngo nimuze munsange mbahe ikiruhuko. Ntabwo avuga ngo banza wikize hanyuma uze. Ntabwo akubwira ngo banza ugende urugamba urwane wenyine, banza ugende wihishe urwane wenyine. Arakubwira ati ngwino ukomeze nguhe ikiruhuko. Ntabwo akubwira ngo ubanze ukora ibyo runaka, ubanze wikize. Arakubwira ngo nimuze. Arakubwira ngo ngwino. Arakubwira ngo ngwino unaniwe, ngwino wayobewe, ngwino byagucanze, ngwino utazi icyo uri bukore, ngwino ufite isoni. Turi mu bihe bigoye abantu, isoni zabaye ibibazo bikomeye cyane. Arakubwira ngo ngwino wacitse intege, ngwino wakomeretse, ngwino ufite ibibazo wibaza, ngwino igihe ufite kwizera gukomeye, kandi ariko ngwino n'igihe ufite kwizera gucitse intege byagucanze. Ububabare bwacu budusaba kwigunga, ariko Yesu adusaba kumwegera. Akenshi iyo turi mu bibazo nka biriya, bakutubwira ngo igunge, sigara wenyine, ariko Yesu akakubwira ngo ngwino. Isoni zacu zitubwira kwihisha, ariko Yesu akatubwira ngo nituze mu mucyo. Ubwoba bwacu butubwira ko tuzangwa, ko bazaduseka, ko bazaducira imanza, ko bazavuga ngo ntabwo tukijwe neza, ariko ubutumwa bwiza bukatubwira ngo ngwino Kristo yakira abamusanga, ngwino Kristo yakira abananiwe. Zaburi 3:18 iravuga ngo Uwiteka aba hafi y'abafite imitima imenetse, Imana ntiyangishwa no kumeneka k'umutima, ahubwo irakwegera. Iravuga ngo ngwino unyegere. Reka dutekereze, ni ryari uherutse kubwiza Imana ukuri ku byo ucamo, ukavuga ati Imana we, ibi nibyo ncamo niko bimeze? Ese usenga bivuye ku mutima, cyangwa usubiramo gusa amasengesho yumvikana nk'ay'idini? Amwe tumenyereye ukazi kuyasenga nuko gitare cyacu ukabisenga ukabivuga, ariko uzi neza ko imbere mu mutima nta kirimo. Ni uwuhe mutwaro wikoreye kandi udashaka ko abandi bamenya? Byasa bite gushyira uwo mutwaro mu biganza bya Kristo uyu munsi? Ese byagenda bite twese uyu munsi turi aha ngaha, dukuyemo aya makote, dukuyemo ibyo byose twahisha imbere, tukajya imbere ya Kristo tukagenda uko turi? Byagenda bite dukuyemo ubushambagare bwacu, intege nke zacu, ibikomere byacu byose bikagaragarira imbere ya Kristo? Zirikana ibi bintu. Kuzana ububabare bwacu kuri Kristo ntibivuze ko buri gihe ibibazo byose bihita bivaho. Rimwe na rimwe Kristo ahindura uko ibintu bimeze, rimwe na rimwe aduhindura imbere tukiri muri ibyo bibazo. Ashobora kuguha imbaraga zo kunesha ukiri muri izo ntambara, akaguha community igusengera, akaguha community igucira ibibazo, igufasha guca mu bibazo. Ibi nkunda kubibona ku matorero, aho ku rusengero rwacu hose ngera muri Amerika, ku rusengero muri groupe yacu tubamo dufite umugabo uri guca mu bibazo bya divorce. Uwo mugabo ariko ntabwo aza ngo abihishe ngo ye kubibwira abo ku rusengero, araza akabibwira groupe. Mu nsengero bimeze gutya, ese bigenze gute? Tukagerageza, ese wasubirana n'umugore bikanga bikagenda gute? Kuko azi neza ko nitumenya ibibazo ari gucamo, ntabwo tuzajya kumuha rubanda, ntabwo tuzajya kumuca intege, kuko n'abakristo bagira gute? N'abakristo bagira bananirwa, ingo zikabananira. Siko bimeze? N'abakristo ingo ziranga bikabananira, ababyeyi kurera birabananira. Ndibuka uwo mugabo igihe kimwe yaricaye ku meza yacu, nawe ukumva biramugoye, ariko yabona uburyo abantu bamwakira, yabona urukundo abandi bamuhaye, akavuga ati byibura mfite community ndi kumwe nayo.
ariko hano iwacu mu Rwanda murabizi mu nsengero zacu bigenda bite? Uhinduka isoko ryo mu cyumba, uhinduka aho ugeze hose. Niyo mpamvu benshi avuga ngo ngende mivuge birangira ari njyewe mbaye ikivugira igihe cyose. Ntabwo rimwe n'ibibazo ducamo rero ntabwo bihita bishira uwo mwanya. Rimwe na rimwe Imana itanga ubufasha bunyuze mu wundi wizera. Bishobora guca mu mushumba wawe, mu mujyanama, ku muganga, ku muryango wawe, ku rindi tsinda rifasha. Nk'uko nabibabwiye, nayo mbabwira ngo inshuro nyinshi nagira n'umudamu wanjye tukajya tugashaka umujyanama, tukamubwira ngo ibi ntabwo turi kubyumvikanaho, turi kubivugana neza, akatubaza bimeze bite, akadufasha, akatugira inama, tugasubiraho rimwe kabiri gatatu. Ariko ikibazo ni ikihe? Ngende mbwire ku rusengero abapasiteri ko mfitanye ikibazo n'umugore, birangira ni njyewe mbaye iciro ry'imigani. Icyo nicyo kibazo kirimo aho ngaho. Ikibazo si ugushaka ubufasha, ikibazo si ukwemera ko tunaniwe, ikibazo si ukwemera ko intambara ziriho. Ibibazo byinshi biba hehe? Muri twebwe, muri kominote zacu. Ubuntu bw'Imana siko buri gihe bukuraho intege nke zacu z'ako kanya, ahubwo ubuntu bwayo budusanga muri izo ntege nke, kandi igihe kinshi tukabasha gutsinda. Umwami Yesu yabwiye Pawulo ati ubuntu bwanjye buraguhagije kuko imbaraga zanjye zuzurira mu ntege nke. Ntitugomba kuba ufite imbaraga zose, imbaraga nyinshi buri gihe ngo wikorere byose wenyine. Ukeneye gusa kuba umunyakuri bihagije kugira ngo ubizane kuri Kristo. Sangiza umutwe ufite n'abandi, musengerane. Ntugomba kubyikorera wenyine. Yakobo atubwira neza ariya magambo, atubwira ko tugomba ubabaye ntagomba gusenga wenyine. Avuga ko abafite intege nke bahamagara abakuru b'itorero, abwira abizera kwaturana no gusengerana. Ibi bivuze ko hari imitwaro isaba ibirenze isengesho ryo mu ibanga. Hari imitwaro isaba usengeranwa na bagenzi bawe. Rimwe na rimwe dukenera undi mwizerwa uhagarara mu ruhande rwacu. Aha niho ruzingiye, nko kubona wa mwizerwa, wa mugenzi wawe, wa mugabo mugenzi wawe mushobora kuganira ukamubwira ibibazo byawe. Ndibuka tugira groupe z'abagabo, abagabo basengera hamwe. Umugabo mugenzi wacu akaza mu groupe akatubwira ati bavandimwe, ngiye mfite ikibazo cya pornography, nimumfashe gusenga. Tukamwakirira hamwe, ntitumucira urubanza, tukaganirira hamwe. Ese uba kuri telefone bingana iki? Ese wagerageza ukayigabanya? Tugafatanira hamwe, umutwaro ukaba uwacu twese hamwe. Ariko bamwe iyo mugenzi wabo avuze akantu nk'ako, baba bafata isinye, mbonye mvuye aha ngaha njye kubwira abandi ibyo kanaka ari guhura nabyo. Bikarangira benshi bigenze gute? Bifunze, badashobora kuvuga icyo, batagira icyo bavuga. Rimwe na rimwe dukenera umuntu twibutsa amasezerano y'Imana igihe ububabare bwatumye bigorana kuyibuka. Hamwe wumva wibagiranye, ukeneye umuntu ukubwira ati Uwiteka aragukunda, ako konyine kakaba karahagije. Rimwe na rimwe dukenera umuntu usenga igihe natwe tudafite amagambo yo kuvuga. Mu Bagalatiya 6, Imana ibwira abizera iti iri tegeko ntabwo itubwira kwikorerana imitwaro. Ntabwo ushobora kwikorerana imitwaro, kandi gani n'itegeko Imana iduha. Iri tegeko ntirishobora kubahirizwa igihe buri wese ahisha ibyo yikoreye. Mwikorerana imitwaro biza ari itegeko. Abantu ntibashobora kugufasha kwikorera umutwaro batazi ko uhari. Nawe rero tumbwira ngo se, aho kugira ngo mubabwire bajye kuntaranga umutwaro wanjye, nafuma ndwana nawo njyenyine. Ibi ngibi bivuze ko tugomba kubwira buri wese ibibazo byacu. Ntihagire uza kunyumva nabi ngo ndimo ndavuga ngo uhagarare imbere y'itorero utangire ubabwire uburyo uri kurwana n'umugabo, uburyo uri kurwana n'abana bakunaniye kubarera. Ntabwo ari byo ndi kuvuga, ntabwo ari ibyo ngibyo. Ariko hagombye kuba umwizerwa, umuntu runaka usanga ukamubwira ngo bimeze gutya. Ubwenge burakenewe, kwizerwa bigomba kugaragara. Hari intambara zigomba gusangizwa abantu bakuze mu mwuka, abantu bagira impuhwe kandi bafite inshingano mu by'umwuka. Dukeneye abantu barinda ibanga aho gukwirakwiza amazimwe. Ese bene da, bavandimwe, bashiki banjye, bakuru banjye, bamama, babyeyi, abo bantu hano murabafite kuri urusengero? Mvuze murabafite kuko ntabwo ngewe ubwanjye ntabwo ndi hano kenshi, ndavuga bari hano. Abo bantu murabafite hano? Murafite aba bantu babizerwa,
murafite abantu abana b'urubyiruko ashobora kuza gusanga, mwababyeyi mwe murafite abantu abana b'abakobwa baza gusanga cyangwa nazara gusanga watumubwira umuca urubanza ngo wambaye agapira kameze gutya, wambaye agakabutura kameze gutya, aho kugira ngo umutege amatwi. Ese mwababyeyi mwe, mwabagabo, abo bantu hano barahari. Umwe usanga ukumva urabohotse, ukumva waririra imbere ye, ukumva wamusukaho amaganya yawe yose. Dukeneye abantu barinda ibanga aho gukwirakwiza amazimwe. Abo turabakeneye mu nzu y'Imana. Dukeneye abantu bumva aho guhita batwigisha. Wari wajya kugisha umuntu inama utarerangiza no kumubwira ikibazo, akagusigaho ikibwiriza, akakubwira, akagusa imirongo yose yo kwizera, akakubwira imirongo usoma, akakubwira imirongo ujya gufata mu mutwe, utarerangiza no kumubwira ikibazo ufite, akabakubwira nk'ikibwiriza cy'iminota 15. Ubu uri gutekereza, uri kuvuga mu mutima ngo nimba narangije Mana yanjye ngo nigendere. Uribaza ati bimeze gute? Nta nubwo aramara kumva icyo ushaka kuvuga, ariko yagize gute? Yamaze gusukaho ibibwiriza, yamaze kukubwira amagambo, amaverse runaka, ngo nta kigeragezo kizakujyaho kitari urusange mu bantu. Imirongo yose nitabaho muri Bibiliya yose akayigusukaho. Ubu se koko umuntu uri kurira, urumva ibintu bye akeneye uyu mwanya, akeneye umuntu aza akamuba uruhande, akamutega amatwi, akamuganyira, akamurira, wakihanganye byibura iminota 5 ugaceceka ukamwumva. Ako konyine byibura. Abo bantu nibo dukeneye, abo bantu nibo turi gushaka mu nzu y'Imana. Dukeneye abantu basenga aho kuduciraho iteka. Dukeneye abantu umuntu agusengera aho kugenda ajya guciraho iteka akubwira intege zawe nkeya. Dukeneye abantu bagendana natwe aho kudutererana igihe intambara zimaze kugorana. Ngari kuriya ngo noneho ndamuretse, ngiye ngenda mubwiye ngo areke gusinda, ugenda mubwiye ngo areke kujya hehe, igenda mubwiye ngo areke iby'ibindi abigenza gute. Dukeneye abantu bagomba kugenda nawe, na hamwe bikomeye akakugendaho, na hamwe bigoye akakugendaho. Abo nibo bantu dukeneye mu nzu y'Imana. Itorero bifite ubuzima bwiza byagombye kuba ahantu abantu bashobora kuvuga bati, bashobora kuvuga amagambo nk'aya ngaya: simeze neza, akabibwira bagenzi be mu itorero. Umuryango wanjye ukeneye isengesho, akabivuga yumva nta mutima uca urubanza, yumva atazaseba. Ndimo ndwana n'igishuko, ndimo ndwana na pornography, ndimo ndwana n'ubusinzi, ndimo ndwana n'ibintu runaka, akabivuga yumva abohotse mu mutima. Ndimo ndagorwa no kubabarira, akabivuga yumva adafite isoni, yumva ko atagiye kuba ikivugiro cya rubanda. Ibyo ni byo twagombye gukenera, twagombye kubona mu itorero. Ndumva ndemerewe mu mutima cyane, nkeneye ubufasha runaka, sinshaka gukomeza kubyikorera njyenyine. Ibyo twagombye kubona mu itorero ry'Imana. Ufite se nibura umwizerwa umwe ukuze mu mwuka ushobora kubwiza ukuri? Ntusubize, ariko ibaze. Ufite umwizerwa byibura umwe mu mwuka, umwe, utari umugabo wawe, utari umugore, utari umwana, utari umubyeyi, ushobora gusanga ukamubwira ati rwose bimeze gutya. Uwo muntu uramufite? Benshi bavuga ati ndamukura heza ku rusengero rwacu, bose bavuga. Haturetse n'abakristo n'abapasiteri, nuko ndabigenza gute? Siko bimeze mu nsengero nyinshi tuzi. Uhita wibaza ati uwo muntu ndamukura hehe? Nibazo bigoye cyane. Waba se warubatse umubano uri ku rwego rwo kuvugisha ukuri, cyangwa imibanire yawe yose yubakiye ku bigaragara inyuma gusa? Yubakiye ku ikote rimeze neza, ariko imbere bimeze gute? Byarashize, byararangiye. Iyo umuntu agusangije ibibazo bye, umuntu utekanye cyangwa uba isoko y'amazimwe? Iyo umuntu ashaka gusangira ibibazo bye, wowe bigenda gute? Ubu isoko y'amazimwe yo gukwirakwiza, ukagenda ukwirakwiza amazimwe, bigenda biti? Abababaye bumva bashobora kukwegera batagutinye, batavuga ngo nitumusanga aducira urubanza. Bumva icyo kintu bagikora, bakavuga ati rwose ntabwo turi bumutinye, ntabwo ari buducira urubanza. Ese ugerageza gusana abantu utarabatega amatwi? Ikiramaze kukivugaho, utangira kubasamasara, utangira kubasukaho imirongo ya Bibiliya utarabatega n'amatwi. Umuryango wa Gikristo si icyegeranyo cy'abantu batunganye, ni umuryango w'abahawe ubuntu
kandi biga kubusangiza abandi. Ibi biri no muri misiyo y'itorero ryacu. Twagombye kuba umuryango uharanira gukwiza ubuntu n'ibyiringiro bya Kristo ku bandi bantu bose. Itorero ntirigomba kuba urukiko rwo gushyiramo abakomeretse ngo bacirwe imanza, ariko mu nsengero zacu wagira ngo ni muri courtroom, wagira ngo ni mu rubanza, wagira ngo nta handi bateraga amabuye abanyabyaha. Ariko ntabwo urusengero rwagombye kuba urukiko aho baza gucira imanza. Bikwiye kuba ibitaro byo mu mwuka aho abakomeretse bakiranywe impuhwe, ukuri, isengesho n'ubwitange. Kwa kuri nababwiye, aho inkomere zacu tuziterura tukazitaho, tukazipfuka ibikomere zikumva zitaweho. Ibyo ntibivuze ko icyaha kirengagizwa. Yakobo avuga kubwo kwatura arabivuga. Umuryango nyakuri ugomba kugira ukuri n'inshingano, ariko inshingano zidafite impuhwe ziba guciraho iteka. Impuhwe zidafite ukuri ziba kwiyerurutsa. Umuryango ushingiye kuri Bibiliya uhuza ukuri kw'Imana, kw'ijambo ryayo n'ubuntu bwayo. Tuvuga tuti iyi ntambara ni nyakuri, ariko nturi wenyine mwene data. Tukakubwira ngo iki cyaha kirakomeye waragikoze, ariko ubuntu bwa Kristo burakomeye kurushaho. Tukakubwira tuti ushobora kuba waraguye waracitse intege, ariko tuzagufasha guhaguruka, ntabwo tuzagukandagiraho, ntabwo tuzakure kuri wenyine. Ese urarushye kwirwanirira? Nyuma yo kumwenyura hashobora kuba ububabare bwinshi cyane. Ibihishwe akenshi birushaho gukomera. Yakobo ahuza kwatura n'isengesho no gukira. Intambara zihishwe kenshi zigira imbaraga kuko isoni zikurira mu ibanga. Uko tumara igihe duhisha ikintu, niko turushaho kwigunga. Uko turushaho kwigunga, niko turushaho kwemera ko nta muntu watwumva. Hanyuma amaherezo iyo bimeze gutya, iyo ntambara izatangira kutwita izina. Uzahinduka nyiramiruho, uhinduke nyiraki. Iyo ntambara izatangira kuguhindura kwita izina kubera uburyo twagiye turwana nabyo. Kuko isoni zizakubwira ngo ni wowe wenyine. Isoni zizakubwira ngo nta muntu uzakwemera. Isoni zizakubwira ngo ugomba kurinda isura yawe ntiwihe rubanda. Isoni zizakubwira ngo ntuzigere wemera ko hagira ubona ko ukuri koko. Ntuzajye kwiha rubanda bamenye ko uri umupasiteri ucika intege. Ntuzajye kwiha rubanda bamenye ko uri umukobwa ucika intege kandi uri umuririmbyi. Ariko ubuntu bwo bukavuga ngo bizane mu mucyo. Ibihishwa kenshi birushaho gukomera. Kwatura si ugukoza umuntu isoni, kwatura ni ukwemeranya n'Imana ko ukuri, kuko ukuri kuravuga ngo ibi byarabaye ariko nje kuri Kristo. Ibi byarambabaje ariko mbizanye imbere yawe. Iri kosa nararikoze ariko nzi ko wambabarira. Ndabizi nkeneye imbabazi, nkeneye isengesho, nkeneye ubufasha, ukabyemera. Hari umudendezo wo mu kureka gukomeza isura y'ikinyoma, mu kureka gukomeza twibesha. None niki utinya ko cyabaho uramutse ubaye umunyakuri? Niki utinya ko cyabaho uramutse tumenya intege zawe uko zimeze? Kurinda isura yawe byaba bikubuza kwakira ubufasha? Ibanga ryaba ryarabaye ingenzi kuri wowe kuruta gukira? Intambara yawe ihishe iragutwara iki mu marangamutima, mu mwuka ndetse no mu mibanire? Ntushobora gukira mu gihe wigira nk'aho igikomere kidahari. Igikomere gihora gipfukiranwa, ariko nticyozwe gishobora kurushaho kuba kibi. Ni nako ububabare bwo mu mutima bugomba kuzanwa mu bwiza bukiza bwa Kristo, kandi igihe bikwiye bugasangizwa abantu bizerwa bashobora gutanga isengesho n'ubufasha, bashobora kuguha urutugu rwo kuririraho. Ukaba umuryango w'abizera, ugasengera abandi, ukabatega amatwi, ukarinda ibanga ryabo, ukagendana n'abababaye. Ukaba umuryango ukeneye, nawe ubwawe ariko ukaba uwo muryango, nawe ubwawe ariko ukaba urwo rutugu abandi bashobora kuririraho. Nawe ubwawe ukaba ari wa muntu uha abandi umwanya, ukabasengera, ukabasha kubatega amatwi, udahinduye ikiganiro ngo kikwerekereho ubwawe, utangira kubabwira uburyo watsinze ibyo bigeragezo, ugasanga ikiganiro gihindutse wowe ubwawe. Rimwe na rimwe umurimo ukomeye
ukora nk'umuvugabutumwa cyangwa umujyanama, si ukubwiriza inyigisho cyangwa kuyobora gahunda. Rimwe na rimwe ni ukwicarana n'umuntu wakomeretse ukamubwira uti ntugomba guhangana n'ibi bintu wenyine. Rimwe na rimwe cyane cyo gikenewe kurusha kubwiriza. Umuryango ufite ubuzima bwiza rero utega amatwi udaciye intege, urinda ibyasangijwe mu ibanga, usenga ufite kwizera ndetse n'impuhwe nyinshi cyane. So ndagira rero ngo mu kanya ubwo tugiye kwinjira mu mwanya wo gusenga no gusengera hamwe, turaba kuri pratique, dutangiye twibaze ngo ibi bintu dufite bivuge mu izina ubwire Kristo, bizane kuri Kristo. Bwira umuntu umwe w'umwizerwa, umubwire ibibazo ufite. Uyu munsi Imana iradutumirira gutera intambwe 3. Ibibazo dufite tubivuge mu izina, tubizane kuri Kristo, tugire umuntu umwe byibura ushoboka, tumubwire intambara turi guhura nazo. Emerera umuntu guhagarara nawe, kandi igihe undi muntu aje gusanga, fata intege nke agaragaje nk'ikintu cyera, tega amatwi witonze, rinda ibanga rye, senga ubikuye ku mutima, mugendane mu budahemuka, we kumuha rubanda. Ntitukongere kwihisha rero. Iki cyumweru senga uvugisha ukuri, bwira umuntu umwe wizerwa, usura umuntu umwe ubikuye ku mutima. Ngiye kwinjira mu tutundu cyane, ntamwe ngiye kubasaba, reka nsabe abayobozi b'itorero batangire baze bahagarare hano imbere. Abantu bose bakunda gusenga, aya muri hano hasi ahangaha, abandi bantu bakunda gusenga, n'abandi banyamasengesho, n'undi muntu wumva uyu munsi ari guhamagara gufatanya natwe gusenga, mwese muze. Abadamu b'abagabo, niba hano hari abadamu b'abagabo niba bahari nabo baza hano imbere. Abantu umuntu uri muri protocol mwese muhagarare hano imbere. So ngiye kunyura mu bintu bya nyuma, hanyuma tugiye gufata umwanya wo gusenga. Turaza guhaguruka twese, hanyuma uko tuza kubikora, ndaza gukinira abandi bantu. Turaza gusenga mu buryo bumeze gutya. Aba bantu bose baraza kubera nk'abazengurutse hose tuzengurutse, twese duhagaze hagati. Ntabwo ibyo turi busengere bishobora kutaba uwo mwanya, ariko turagomba gusengera uwo muryango, turagomba gusengera iyo community irimo abo bantu, irimo abantu bakwiye. Abantu bakunda kuba mu cyumba kenshi hariya, remi bakuremo hano bose bahaguruke. Abantu bakunda kuba bari mu cyumba, bakunda b'abanyamasengesho basenga, muhaguruke mwese. Bese pasi ni mu spreading, muhagare hose tubone uruziga rw'abantu hirya no hino. Yego hose yego mukore gutyo. Abandi ntakimuye mwicaye, ntabwo ndi butinda gasiga n'agace gatoya cyane. Hanyuma turi busenya. Alexander ushobora kuza gusaba kuririmba, ushobora kutaza guhagarara aho ngaho. Muhaguruke, ibi ngibi ni it's serious, turagomba gusenga, turagomba kubikora. So bimwe mu bintu turi bukore, ngiye kubabwira intambwe zigera kuri 7, ni ibintu buri wese utekereza ari bukore bimeze gutya. Mutege amatwi imbere yanyu, hanyuma dufata umwanya wo gusenga. Iki cyumweru turimo dutangira, tangira usenga Imana, usaba Imana ikwereke muri bimwe urwana nabyo. Utangire ku munsi wa mbere, waba none cyangwa ejo. Andika isengesho rivugisha ukuri ku ntambara yawe ihishe. Abafite amakaramu mutangiye mukore mu byandike sibizwe mu bigenza. Uyo uvuga ati iri sengesho ndaryanditse, intambara mpura nayo ihishe ni iyi. Ku munsi uzakurikiraho, soma Yakobo 5:13 cyangwa usome Yakobo 5 yose. Buhoro buhoro witonze, ubigire ibyawe. Utagira utekereze, mbese ndakuraho umuntu ugomba kuririra, ndakuraho umuntu ngomba kurambikaho umusaya nkaririra imbere ye. Ku munsi ukurikiyeho, ahanaciyeho imirongo, byibura uze guhitamo akantu kamwe uzakora. Menya umuntu umwe, byibura umuntu umwe w'umwizerwa ushobora kuganiriza, ugasangira nawe, mugasangirana ibibazo n'intambara ufite, ukamubwira ngo muvandi, nuko bimeze iwanjye bimeze gutya.
umunsi ukurikira sangiza umuntu intambara nyakuri kandi umusabe kugusengera. Wa muntu uzi ko numusangiza ntabwo azajya kuguha rubanda, ahubwo umutwaro wawe azawugira uwe. Umunsi ukurikira sura cyangwa ubaze umuntu ushobora kuba ucece kuki ndi umusangi mwene da, umuganiriza umusangi ugati umutwaro wawe n'uwanjye, ugerageze ngo ngiye kukumva, kibura umwumve gusa, nushaka ntuzanasenge, umwumve gusa, umutege amatwi, umuha ako kanya kumutega amatwi. Umunsi ukurikiye senga ngo itorero usengeramo, niba uri n'umushyitsi waje hano uyu munsi, senga kugira ngo ahantu usengera itorero ryawe ribe umuryango w'ukuri, umuryango ukorera ku buntu bw'Imana, umuryango urinda ibanga, umuryango utanga gukira, aho abantu bumva batuje, aho abantu bumva bafite ayo mahoro yo mu mutima. Ibibazo tubazaho ni ibi ngibi. Ku iherezo ry'icyumweru uzibaze ngo ni iki cyahindutse igihe narekaga kwiyoberanya? Ni hehe nabonye kubaho kwa Kristo? Ninde wamfashije kwikorera umutwaro wanjye? Ni umutwaro wande uyu mwanya Imana iri kugusaba kwikorera? Ni umutwaro wa kana kawuhe Imana ikubwiye ngo utware ku rutugu rwawe, utware ku rutugu zawe? Ntitukongere kwihisha rero, senga uvugisha ukuri, gira umuntu umwe w'umwizerwa, sura umuntu kanaka, kandi twese tubikorere hamwe. Reka rero tugiye gutangira gusenga, nongere mbibutse ibintu mbabwire ngo bamwe turi aha ngaha tuzi kumwenyura kandi tugize gute, turi kubabara. Benshi tuzi kuramya kandi duhangayitse, benshi tuzi gukorera abandi kandi twe tunaniwe, tuzi gukomeza abandi mu gihe bihishwa kandi twe twarashize, twarabuze ibyiringiro. Ariko Yesu ntasaba verisiyo yawe itunganyije neza, aragusaba kuza. Ngwino n'igihe ufite ububabare, ngwino n'igihe bikugoye, ngwino n'igihe bimeze nabi, ngwino mu gihe ufite intambara, mu gihe ufite isoni, ngwino ufite agahinda gakomeye, ngwino ufite igishuko umaze igihe urwana nacyo, ngwino ufite ibibazo bitarasubizwa, ngwino ufite igihe cyose, bizane kuri Kristo, hanyuma wemerera abantu ba Kristo bahagarare nawe. Ubutumwa bwiza si uko abantu bakomeye bikiza ubwabo, ni uko abantu bakomeye basengera hamwe. Abasigaye mwese namwe muhaguruke. Ubutumwa bwiza ni uko abantu bakomeretse, abanyabyaha nkatwe n'abaremerewe bashobora kuza kuri Kristo, bakaza uko bameze, hanyuma bakakira ubwo buntu. Uyu munsi si ngombwa kubwira buri wese ibibazo byawe, ariko ugomba kureka kwibwira ko ugomba kwikorera ibintu wenyine. Hari umuntu uzakira, hari umuntu uzawe, hari abavandimwe, hari inshuti yawe mu muryango wa Kristo, mwagombye gufatanya uru rugendo. Hari imbabazi ku cyaha cyawe, hari ihumure ku gahinda kawe, kandi hagombye kuba umuryango witeguye gusenga, kumva no kugendana nawe. Ntitukongere kwihisha cyangwa kwigunga. Bizane mu mucyo, bizane kuri Kristo, kandi ntubyikorere wenyine, ubizane kuri Kristo, bavuga ngo nimuze aho ndi, nanjye nzabakira. Nitumara gusengera hamwe twese, abantu babwiye barangije musenge, Remi bose basenge aho bari, mwabantu bo muri muhumure. Niwumva ushaka gusanga umwe muri aba bantu, nta kintu ugiye kumubwira, ukagenda ukamwegera akagusengera, ukumva nimuba gusengera nta kibazo ubikore, hanyuma tubanze gusenga, uze gusenga, hanyuma abantu twese dusoza twasengera hamwe twese. Urabafunge nta kibazo, umwanya wo gusenga. Uko wumva, niwumva bibaye ngombwa usanga ubona hariya umusengere, abari ibintu bituje bizakuze cyane, tugendemo umuko wo gusenga. Hano rwose twegera Imana, reba egera Imana, ntuyihishe, yereke amakuru uhishe, ibyo uhishe muri wowe, urire Uwiteka Imana. Ntabwo za ntambwe nakubwiye bishobora kuba uyu munsi, ntabwo ndi kukubwira ngo uze utwizere aka kanya, wizere abantu ibibazo byawe. Ntabwo nashyize aha ngaha nahamagaye hariya, bamwe nta nubwo mbazi, ntabwo ari uko bamwe badahura n'ibibazo. Wanasanga aba ngaba ari ahari twe dufite ibibazo byinshi kukurusha. Ntabwo donc niyo setting nuko ushaka ko dusenga mu gutyo, ariko tugende hari iki twikoshije, turi kubirira hamwe twese, turi
tabazanya twese, duhamagara twese Imana hamwe, kugira ngo twese twumve ko Imana yadufasha kubaka umuryango, yadufata umwanya wo gusenga buri wese ahari. Niwumva ushaka kwegera mugenzi wawe ukamusanga gutya mugasengera hamwe nta kibazo, ugenda ukumva uko Imana kuyoboye, ufata umwanya wo gusenga, ufata umwanya wo kureba Imana, ufata umwanya wo kumenya Imana. Byibura ako kanya dutangiye kugera ngaha twubake uwo muryango. Reka dusenge Imana. Uwiteka, Uwiteka Mana y'imbaraga, Imana ngiye uko twayimenye. Turi imbere yawe mutangabugingo, intambara tubona z'ubasizi bakubona turabizi. Would you please help us? Would you please adufasha mu izina rya Yesu, mu izina rifite imbaraga, mu izina ryatsinze, duhe kubaka umuryango muzima, umuryango ukomeye, umuryango ushingiye ku kuri, umuryango ushingiye ku ijambo, umuryango mu izina rya Yesu. Tugirire neza Yesu, Yesu, mu izina rya Yesu, tugirire neza mu izina rya Yesu, mu izina ry'Imana, mu izina ryatsinze, mu izina ry'ubutwari, mu izina ry'ubutwari. Tugirire neza, dufashe, udutabare mu izina rya Yesu. Mana mbabarira, nagiye kuvuga tugiye kuvuga, baraho nagendera ubuzima bwawe, baraho ntagiye bagenzi banjye barira, bane barira, mu izina rya Yesu, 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 mu izina rifite imbaraga, mu izina ryatsinze, mu izina rifite ubutwari, mu izina rifite ubushobozi. We are praying, we are shouting, oh Hosanna, save us, oh Lord, deliver us, oh Lord, tugere dufashe aho ihe Jehova, deliver us, Yesu, izina rifite ubushobozi, izina rishobora byose, izina ryatsinze.